Unyumve neza, Element aramutse afashe ku mafaranga, akabona amafaranga, yatera iseseme. Yatera iseseme, yaba umwibone uhambaye. Niko mbibona mu mboni zanjye. Nkunda ibikorwa bya Element, kumva ndamwemera, ariko simwiyumvamo, sinzi impamvu. Nahamagaye Element turavuga, nta munsi sindahamagara Element ngo ajye kunyitaba, sindanamusaba serivisi iyo ari yo yose. Turi kumwe? Ariko Element ni wa muntu, ibintu yakoreye Noopja biba bihagije ngo urebe ishusho y'umuntu. Element gufata Noopja yapfushije, agahita amuta, akagenda atamusezeye kubera amafaranga. Icya mbere urimo urankora kuri Ross Kana, kandi njye naje kubaga Ross Kana. Mbwira, Element ni umuntu wa mbere, urabona ukuntu Meddy ameze. Ntugahuze ibintu bidahuzika, wifata Meddy ngo umuhuze na Element. Ndimo ndaguha urugero, ntabwo ndimo ndabahuza, ndimo ndaguha urugero. Ni ukuvuga ko Meddy si umuntu uza kuvugavuga, abacecetse iyo adashaka kugira ngo nahure. Urabona ibi bibazo bya Ben baguma bamuvugavuga na ba Bruce Melody, ni uko baravuga. Harya Ben ni uwuhe? Ntiwumva ugira n'ahantu ho kumumenyera, ukavuga ati Ben ntabwo umuzi, ni uko aba yaguhaye umwanya mukavugana, mukagira n'ibyo mupfa. Meddy ntabwo ashobora kuguha uwo mwanya. Bro, reka nkubwire ikintu kimwe, na reka nkubwire ikintu kimwe, aho niho mwibeshya. Turi kumwe? Ah, noneho mbwira ukuntu araza araza Ben akabavugisha, mukagira gutya, akanababeshabesha, yarira kubabeshabesha, mukagira n'ibyo mupfa, ukaba waza ukanavuga ngo Meddy, ngo Ben ntabwo Navuganye na, reka ntega amatwi, navuganye na Meddy mbere yuko mvugana na The Ben. Sindanavugana na The Ben, uzamubaze. Meddy niba waravuganye nawe, Meddy. Nuravugana na Ben, waramuhostinze kuri pano yawe yo kuri Twitter. Uravuze? Wavuze ko utaravugana na Ben. Ndavuze ngo none se kuba ko The Ben kumuhostinga kuri Twitter, ntabwo ari njye wamutumiye. Ninde wamutumiye? Yarizanye. No, none se njye urumva na Icyo nicyo uzarebe kibazo rero, hari icyo ikintu nicyo kibazo. mwitiranya. Icyo nicyo kibazo cya Ben rero. Ntabwo ari njye wamutumiye, gende gake. Ninde wamutumiye? No, yari yaje mu kihe gikorwa naho? None se urumva ko bari bafitanye beef, nayo ifite capacité yihe yo guhuza Meddy? Yari yaje mu gikorwa rusange cy'Abanyarwanda cyo kwamamaza umukandida wa Perezida Kagame, urabyumva? Niyo mpamvu yaje nkamuhuza ku bantu bari, akaza akicarana na Bruce Melody. Icyari kibahuje cyari igikorwa nabahamagaye kuri pani imwe, ntabwo nabatse mu gikorwa cyanjye, sibyo? Ibyo bintu Meddy ntiyabikora. Manza wumve, aho ngaho niho wibeshye. Icyo ndi kukubwira ni iki ngiki: Meddy ni umuntu, Meddy nashatse kumuhostinga, tugira ikibazo cy'umwanya n'ikiganiro twari tugiyemo, asanga abantu batamacinga, nabona agomba kumuhostingana nawe. Yanyemereye ikiganiro, ndabyanga, tubura uburyo. Urimo kunyumva? Muhereza topic, aranyereka n'impamvu atayijoininga. Birumvikana, ntabwo byari ikibazo.